Kristo Yesu akuzwe ku babyemera uko ndetse n'abemera intumwa y'Imana Muhammad Imana muhamoro n'imigisha turabasuhuje. Tariki 25 kuboza wa Kristo biziza Noheli, isabukuru y'ivuka rya Yesu Kristo, umwana w'Imana wasomwe ku bwa Roho Mutagatifu akabyarwa na Bikira Maria, afite imyaka 12 gusa, akavukira i Betelehemu ku ngoma ya Pontio Pilato. Mu kwezi kwa kane, abakristo barongera bakiziza Pasika, bibuka ubwo uyu mukiza wabo yazukaga avuye mu ndiri y'abapfuye. Turi bugaruke ku by'uyu minsi ibiri, Noheli na Pasika, tunakuvira umuzingo ku miterere y'isi ubwo Yesu Kristo yavukaga, dore ko binavuga ko ngo haba hari abavandimwe yasize kuri ino si dutuye. Bijato dukuze. Noheli, Noel, ni ijambo ubundi rifite inkomoko imwe yo mu ndimi z'Abaratino, zaba Igifaransa, Icyespanyol, Igitaliyani n'Igiportuge. Mu Kilatini ubwacyo, Noheli biva ku ijambo Natalis, bivuga kuvuka. Muri Bibiliya, nta hantu bavuga ku munsi wa nyawo w'ivuka rya Yesu, gusa ikizwi cyo nuko kuva hambere mu Baromani ba kera, hari umunsi wizihizwaga tariki 25 Kuboza, uzwi nka Dies Natalis Solis Invicti. Sol Invictus, izuba ridakorwaho, cyari ikigirwamana cy'izuba mu bwami bw'Abaromani, kigafatwa nk'umuyobozi w'abasirikare bose. Mu mwaka 174 mbere y'ivuka rya Yesu, umwami w'abami w'Abaromani icyo gihe, Imperator Caesar Lucius Domitius Aurelius Pius Felixus Augustus Gemasius Maximus Gotius Maximus Carpius Maximus Docius Maximus Arbisius Maximus Parmenius Maximus, ayo yose yari amazina ye, aho ushatse bamwitorereye. Uyu niwe wafashe tariki 25 yagira umunsi mukuru wo gushimagiza iri zuba ritatsindwaga, Unconquered Sun. Aha ngo babagaga ikimasa bakagitangaho igitambo cyo kwishimira ivuka ry'aka kamana gato k'akazuba. Nkuko bigaragara mu nkuru ya François Verserto, Noël Enebye na Vangezi, igaragara kuri blog westfrancais.fr, mu by'ukuri tariki 25 Kuboza, ngo yaje guhuzwa n'ivuka rya Yesu mu rwego rwo gukura mu mitwe y'abantu iminsi y'abapagani yizihizwaga kuri iyo tariki, irimo wa wundi w'izuba twagarutseho, ndetse nk'indi nka Saturnales, cyari icyumweru cyo kwizihiza ikigirwamana cya Saturne, hamwe na Solstice d'hiver, umunsi izuba riva igihe gito. Iyi nayo yombi ngo yari ifitanye isano n'ibigirwamana n'imigenzo ya gipagani, nkuko twigeze kubikubwira mu kiganiro cyacu cyatambutse. Inshuro ya mbere Noheli yizijwe tariki 25 Kuboza, hari umwaka wa 336 nyuma y'ivuka rya Yesu. Kuri uwo munsi, umwami w'abami w'Abaromani Constantine, wanabaye uwa mbere mukomo Kristo, niwe waje gutegeka ko uwo munsi wizizwe iyo tariki. Imyaka mike nyuma nibwo Papa Julius wa mbere yaje kuvuga ku buryo bwemewe n'amategeko ko tariki 25 Kuboza ari umunsi wa Noheli. Uyu munsi ni Noheli, Pasika, Yesu hamwe n'isi y'icyo gihe. Hari amakuru yandi menshi yagiye hanze ku mpamvu yaba yaratumye tariki 25 Kuboza ifatwa nk'umunsi w'ivuka rya Yesu. Hambere byandikwaga ko umunsi Mariya yabwiwe ko azabyara umwana w'Imana ngo hari tariki 25 werurwe, ngo ni nawo munsi yasamye, kandi bivuze ko yagombaga kubyara tariki 25 Kuboza, amezi 9 atambutse. Iyi tariki 25 werurwe kandi niyo tariki bivugwa ku isi yaremwe, ikaba ni tariki Yesu yapfiriyeho, kandi mu myemerere ya Kiyahudi kera ngo umunsi umuntu yavukagaho ni nawe yapfiragaho. Umunsi wa nyawo Yesu yavukiye mu by'ukuri ntabwo uzwi, ndetse na Bibiliya ntabwo ivuga. Aha ariko ikizwi cyo nuko atavutse mu itumba, cyane cyane ko icyo gihe haba hari imvura, bityo abongere ntibari koraza intama hanze mu gihe imvura irimo iragwa, kandi Bibiliya ivuga ibyaha abongere b'intama. Aha ngo ibihe bibiri Yesu ngo yaba yaravukiyemo bisigaye ngo haba ari mu gihe cy'umuhindo spring cyangwa mu rugaryi otam. Ibi kandi na Bibiliya yabihamya. Mu gihe cy'umuhindo w'iyo muri Isiraheli ni mu mezi Werurwe n'Amata, hakaba hari umunsi mukuru w'Abayahudi bizihizaga bibuka umunsi bavuye mu bucakara. Uyu wari uzwi nka Passover cyangwa se byoroshye Pasika. Aha Abayahudi bavuye impande n'impande z'ubwami bw'Abaroma bahuriraga i Yerusalemu, ikintu cyoreraga Abaromani kubabarura. Aha rero twibuke ko Bibiliya ivuga ko ubwo Yesu yavukaga, Yosefu na Mariya bari bagiye i Betelehemu kubarurwa, bityo ngo byagira inyito kuvuga ko Yesu yaba yaravutse mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane, mu gihe kuri ubwo ari bwo abakristo bizihiza Pasika nk'izuka rya Yesu. Ikindi gihe gishoboka ni mu gihe cy'urugaryi ruba mu kwezi kwa cyenda cyangwa kwa cumi. Aha naho habamo undi munsi mukuru w'Abayahudi bita Sukoti, aho bibuka ko Imana ari ibafasha muri byose. Muri iki gihe ngo Abayahudi barasohoka bakaba hanze, aho benshi bitwaza amahema bakajya gukambika. Benshi mu bize Bibiliya bavuga ko iki gihe ari cyo cya nyacyo Yesu yavukiyemo, kuko muri iki gitabo
banava kwa Yosefu na Maria babuze aho bacumbika kugeza bageze mu kiraro cy'inka. Muri iki gihe kandi ubundi byari bworohera abaromani kwarura abayahudi. Aha, de Tepasha Campus, inyandiko itazwi ngo yandikiye mu majyaruguru ya Afrika, ivuga ko Yesu yavutse tariki 28 Werurwe, naho yanditswe na Clema, wari musenyeri wa Alexandria, yikavuga ko yavutse tariki ya 18 Gushyingo, mu gihe Fitime yawe akeka ko Yesu yavutse tariki ya 11 Nzeri. Muri make, icyo bahurizaho bose ni uko tariki 25 Kuboza ngo yaba atariyo tariki ya nyayo y'ivuka ry'Umukiza. Nisobanukirwa, turacyagusobanura ku nkomoko ya Noheli, Pasika, Yesu ndetse n'uko isi yari imeze ubwo Yesu yavukaga. Nk'uko Sanders na bagenzi be byabyanditse muri Jesus Christ, igitabo kigaragara muri Encyclopedia Britannica, umuyahudi wa nyayo mu gihe cya Yesu yabaga afite izina rimwe gusa. Aha, rimwe na rimwe ryashoboraga kongerwa izina ry'umubyeyi we cyangwa se ryahakomoka. Mu isezerano rishya rya Bibiliya, Yesu cyangwa Yesu hamwe avugwa hamwe nka Yesu w'i Nazareti, nk'uko bigaragara muri Mateyo 26:26 umurongo wa 71, ahandi akavugwa nk'umuhungu wa Yosefu, aho ni muri Luka 24:22, mu gihe ari naho uzasanga abanditse Yesu umuhungu wa Yosefu w'i Nazareti. Ahariko igihe ari n'uko izina Yesu cyangwa Yesu riva mu kilatini Iyesus ndetse no mu kigereki Iyezus, ayo bishyize mu giheburayo bibyara Yeshua, byaje kubyara Joshua nyuma, nk'uko bigaragara ku ipaje 29 y'igitabo cya Herman na Bart D. Did Jesus Exist? The Historical Argument for Jesus of Nazareth. Kuva Kristo bwatangizwa mu mazina ya Yesu si w'i Nazareti, haje kongerwamo Kristo. Kristo riva mu kigereki Christos, ijambo naryo ryakuye mu giheburayo rivuga usanzwe Meshia cyangwa Mesia cyangwa se wasizwe amavuta. Abakristo ngo bahaye izina Yesu kuko bizeraga ko ariwe Mesia uhanuwe muri Bibiliya y'Abaheburayo, niko kumuha irya Kristo maze abamwizera baba Abakristo. Mbere yo kugusobanura byinshi ku buzima bwa Yesu w'i Nazareti ndetse n'umuryango ukomokamo, reka tubanze duce gato ku miterere y'isi ubwo Yesu yavukaga. Mu myaka 40 mbere y'ivuka ry'Umukiza, umugabo waje kwitwa izina rya Herode Mukuru yaje guhabwa n'ubutegetsi bw'i Roma ububasha bwo kuba umwami w'Abayahudi nk'uko icyo gihe byagendaga. Herode yari icyago, umugome, ntabwo yari mwiza na gato. Yashatse incuro 11, yari afite abana 43 ndetse n'umugore umwe rukumbi yakundaga witwaga Mariyamu. Yashatse ubwo uyu mugore yari afite imyaka 15 maze akamubyarira abana 5 mu myaka 7 bamaranye. Gusa ubwo yashiraga, Herode yaratekereje asanga atakomeza kumwizera, niko gutegeka ko bamwica nubwo ariwe mugore wenyine yari yakunze. Mu gutinya ko umuryango we wihorera, Herode yaje no kwicisha nyirabukwe ndetse no kwica abahungu be babiri, cyane ko yakeka ko bazamukura ku ngoma igihe kitaragera ndetse aza no guhitana umuhungu we wa gatatu ubwo habarwa iminsi 5 ngo atange. Ubwo Herode yatangaga, yasize hanze imirage 7 itandukanye kuzima ingoma ye, byatumye nyuma y'urupfu rw'abahungu be batatu berekeza i Roma gusobanuzwa ingoma izaragwa, maze ubuyobozi ni bwo kuyibagabanya. Aba bakaba barimo Arikerayo, Herode Antipas hamwe na Filipo. Umuryango Yesu yavukiyemo waruzi byinshi bya Herode n'ubusazi bwe ndetse n'ibyo kwicwa akeka ko yamutwara ingoma. Ubwo Yesu yavukiraga i Betelehemu, Herode yaje kumenya amakuru ko bishoboka ko hari umwami wavutse, nibwo kwica abana bose b'impinja byatumye Yosefu na Mariya bahungira mu Misiri kugeza ubwo Herode apfuye. Ubwo Yosefu yagarukaga muri Isiraheli, ntabwo yashatse gusubira mu gace ka Betelehemu nyuma yo kubona amakuru ko kayoborwa na Arikarayo wari ufite amatwara nka ya se, ahubwo Yesu yerekeza mu karere ka Galilaya kayoborwaga na Herode Antipasi, niko kugana mu gace ka Nazareti. Uyu munsi twahisemo kukubwira byinshi bijyanye n'ubuzima bwa Yesu waje guhabwa irya Kristo kugira ngo ukomeze kwizihiza Pasika neza. Turagaruka ku munsi bivugwa ko yavutseho, ko bivugwa ko yapfiriyeho ndetse n'uko isi yari imeze mu myaka 33 yayimazemo. Aha, turacyari ku miyoborere y'icyo gihe. Imyaka yari myinshi, Abayahudi bari mu ntoki ubuyobozi bw'abanyamahanga kuva ku Banyamisiri na Babiloni ugaca ku Banyasiriya, Abaperse, Abagereki n'Abaromani bose bagiye basimburana mu guha amategeko Abayahudi bari baratakaje imbaraga. Ubwo Yesu yavukaga, Abayahudi bari mu ntoki z'Abaromani gusa bakaba bari bafite ubwigenge budasesuye, dore ko biyoboraga ariko bagatanga raporo i Roma. Icyo gihe umwami Herode yagombaga kubwira umwami w'abami Kayizari ibibereye mu bwami bwa Yuda. Abo bari bafite uburenganzira bwo kwishyiraho imiyoborere yabo gusa ubuyobozi bw'i Roma bukarebera buri kimwe. Nk'urugero, hari inkiko zaburanishaga abaturage b'Abayahudi gusa iyo byabaga ari ibirego bitanga ibihano by'urupfu byoherezwaga i Roma. Ubuyobozi bw'Abaromani bwavugaga ko bwemerera buri bwoko buyobora kugumana imyemerere yabwo
hamwe n'imico gusa bugatangaza ko bagomba kubaho imyemerere rusange kuva Roma. Abayahudi ngo bari muri bamwe batakundwaga n'ubwami bwa Roma cyane ko imyemerere yabo bari bayikomeyeho. Ku Bayahudi ngo babonaga isigabanyijemo ibice bibiri, Abayahudi hamwe n'abandi basigaye, aho bakoraga ibishoboka ngo bitandukanye n'abo bandi basigaye. Abayahudi bari bagabanyijemo ibyiciro bibiri mu bijyanye n'ubuyobozi bwo hejuru bujyanye n'imyemerere. Aha harimo abafarisayo bitaga ishyaka ry'abaturage, aho bigishaga amategeko ndetse n'amateka y'intwari za Isiraheli, ari nako bashimangira ko amategeko y'Abayahudi ya kera agomba gukomeza gukurikizwa. Abandi bari abasadisi, bari abakire gusa bakaba bataremeraga imyemerere ya kera, ahubwo bagashaka gukorana hafi n'ubuyobozi bw'i Roma. Mu gihe cya Yesu kandi ubukungu bwa Isiraheli bwari bushingiye ku buhinzi bw'indabo n'imbuto zitandukanye, ku bucuruzi, iki gihugu cyakoranaga n'ibihugu bitandukanye byegereye inyanja ya Mediterane ndetse no ku mirimo yo kubaka igihugu yabaga yatewe inkunga n'umwami Herode. Uyu mwami yateguraga imirimo itandukanye ihuriramo abaturage benshi, nko kubaka urusengero rwa Yeruzalemu, ibiraro bikomeye, amastade n'ahandi hantu hahurira abantu batandukanye. Abaturage bari mu byiciro by'ubudehe bitatu. Icyiciro cya mbere cyarimo abigisha amategeko mu rusengero ndetse n'abo bitaga abasadusi. Hakaza icyiciro cya kabiri cy'abagama abacuruzi, abubatsi, abanyabugeni ndetse n'abafarisayo. Mu gihe icyiciro cya gatatu cy'abagama abakozi b'imirimo iciriritse hamwe n'abacakara babaga atari Abayahudi. Umuryango Yesu yavukiyemo wabarizwaga mu cyiciro cyo hagati cyangwa se cya kabiri. Leta y'Abaromani nayo yakaga imisoro ihanitse abaturage yayoboraga. Abakoresha b'ikoro babaga baturuka mu duce bakoreramo, gusa abaturage babafataga nk'abagambanyi. Abayahudi bakaba barasabwaga kandi gutanga ibitambo mu rusengero, rimwe na rimwe bigatangwa mu mafaranga, mu gihe akenshi aba baguraga amatungo bazatamba maze bakayaha abakuru b'amatorero babo. Aha kubera uburyo Abayahudi basoraga imisoro itatu itandukanye, byatumaga babishyura ibirenze kimwe cya kabiri cy'ibyo binjiza. Yesu yamaze igihe kinini cy'ubuzima bwe mu mujyi wa Nazareti wari wiganjemo abahinzi n'aborozi, aho imihango itandukanye yabaga ari ingenzi muri bo, nk'uko bijya bimeze ku mijyi yiganjemo bene nk'abo bakomera ku muco. Nk'uko Johnson Leek yabitangaje muri The Writings of the New Testament and Interpretation, icyaro cya Nazareti ahanini cyari gituwe n'Abayahudi, gusa hakabamo n'abandi nk'Abanyasiriya, Abagereki n'Abaromani. Ururimi rwakoreshwaga ahanini mu bihugu byose bigize ubwami bw'Abaromani cyari Kigereki. Aha ariko icyo gihe Abayahudi bakundaga kuvuga Igiheburayo, Icyarumaya ndetse n'Ikilatini. Ururimi Yesu yakoreshaga icyo gihe cyari Icyarumaya. Muri icyo gihe kandi ngo benshi mu Bayahudi harimo n'umuryango wa Yesu baryaga kabiri ku munsi, harimo ifunguro rya mu gitondo ahanini bajyanaga ku kazi, ndetse n'irya nimugoroba ryabaga rigizwe n'ibyo kurya bitubutse biherekejwe n'umuvinyo, imboga, imbuto n'amagi. Inyama baryaga icyo gihe zabaga ari iz'inkoko akenshi hamwe n'amafi, mu gihe inka zaribwaga gake, naho kurya ingurube bikaba byari ikizira ku Bayahudi. Abayahudi benshi bari abagabo b'amagara make bafite uruhu rukeye ndetse n'imisatsi y'umukara. Umugabo niwe wari ipfundo ry'umuryango, niwe washakaga ibyo kurya ndetse akarinda umuryango we, mu gihe abagore icyo gihe nta gaciro bahabwaga. Yozefu yari umubaji, byatumaga umuryango wa Yesu uza mu cyiciro cya kabiri cy'ubudehe bw'icyo gihe. Mariya nyina wa Yesu w'icyo gihe yari akiri umukobwa w'umwangavu, we warasezeranyijwe n'ababyeyi be kuzashyingiranwa na Yozefu n'imbere yo gusama Yesu ku buryo bw'agatangaza. Uyu muryango waje kubyara abandi bana nyuma. Abayahudi bemeraga Imana imwe itagaragara ndetse itakwerekanwa mu bishushanyo. Aba bahoraga bahanganye n'abo baturanye, dore ko babaga bafite imana nyinshi zabaga ahanini zigaragazwa n'ibishushanyo. Imyemerere y'Abayahudi yabaga ishingiye ku Isabato, itangira ku wa gatanu izuba rirenze ikarangira ku wa gatandatu icyo gihe. Buri wa gatanu umugore yabaga ategetswe gucana bushi, byakurikirwaga n'ibyishimo mu muryango, ari nako bafata ku byo kurya bya nimugoroba. Isabato yafatwaga nk'umunsi w'ikiruhuko, aho nta kindi kintu cyabaga cyemerewe gukorwa muri icyo gihe. Abayahudi bavugaga ko bategereje Mesiya, umucunguzi uzoherezwa n'Imana, aho kuri bo yagombaga kuzana impinduka ndetse akabohora mu ngoyi y'ubwami bwari bwarabigaruriye, cyane cyane Abaromani. Umunsi mukuru w'ingenzi ku Bayahudi wari Pasika, aho bizihizaga umunsi bakuye mu bucakara mu Misiri. Kuri uwo munsi benshi mu Bayahudi berekezaga Yeruzalemu kugira ngo bawizihirize mu mujyi mutagatifu. Iyi niyo mpamvu Yesu n'intumwa ze bari bagiye muri uyu mujyi ubwo basangiraga bwa nyuma, ikaba ari niyo mpamvu yatumye hari Abayahudi benshi bari muri uyu mujyi ubwo Yesu yafatwaga akaburanishwa ndetse akabambwa. Turacyakuganiriza uyu munsi kuri Noheli, kuri Yesu, kuri Pasika ndetse n'uburyo yaje guhabwa irya Kristo
n'ubuzima bwariho muri icyo gihe kwisi. Kuba Yahudi, Toha, cyangwa samategeko yaryo shingiro ry'ibyiyishwa byose bijyanye n'amateka iyobokamana hamwe n'inyigisho z'ubuzima busanzwe. Toha ikaba ari narimo ibitabo bitanu bya mbere bya Bibiliya ikoreshwa n'abagenga ya sinagogi, bisobanura inzu y'ihuriro, hari ahantu Abayahudi bahuriraga baje gusenga ndetse no kwiga. Abayahudi batangiraga amasomo ku myaka itanu, aho bigaga kwandika no gusoma. Ku myaka icumi abahungu batangiraga kwigishwa ibijyanye n'amategeko, aho kwiga ubusanzwe byarangiraga ku myaka 18. Abakobwa bo bigishirizwaga mu rugo na ba nyina, bo ntabwo bajyaga mu masinagogi. Yesu nawe nk'abandi Bayahudi yagiye mu isinagogi ndetse ubwo yari afite imyaka 12 nk'uko mu gitabo cya Luka ibice 2 bibitangaza. Ababyeyi be bamusanze muri sinagogi yicaye hagati y'abarimu ari nako ababaza ibibazo bitandukanye, aho batunguwe n'ubwenge bwe ndetse n'uburyo yasubizagamo. Abayahudi bari bagize 8% by'abaturage bose b'Abaromani, aho kuri 50,000,000 zari zituye ubwami, enye muri zo zari z'Abayahudi, aho 70,000 muri aba ari bo babaga muri Isiraheli. Intumwa za Yesu nyinshi ngo zari abakene, aho ahanini zatungwaga n'ubufasha zakoraga ku bandi, harimo n'ibyo bahawe n'abagore bari barafashijwe n'inyigisho za Yesu, nk'uko binagaragara muri Luka 5:8 uhereye ku murongo wa mbere. Reka tuve kuri Isiraheli mu gihe cya Yesu maze tujye ku muryango we. Nk'uko byanditswe, Yesu yaje kubyarwa na Mariya, uyu yari mwene Heli. Muri Yohana 5:19 bavuga ko Mariya yari afite umukobwa wa vindimwe nawe witwaga Mariya, ariko iyo urebye usanga yahubwo yarimo n'umukazi we, akaba umugore w'umuvandimwe wa Yosefu witwaga Kleopas, nk'uko umunyamateka Hagiusipus yaje kubitangaza nyuma bikagaragara muri The Blessed Virgin Mary. Ibisekuru bya Mariya biganisha ku muryango w'Abalewi, ukurikije ko bivugwa ko yari afitanye isano na Elizabeti wari umugore w'umutambyi Zakariya. Aha ariko hari n'ahandi uzasanga bakubwira ko isano yabo ari iyo kwa nyina, bityo ko Mariya cyo kimwe na Yosefu bafite ibisekuru kuri Dawidi, bityo bakaba bava mu muryango wa Yuda. Mariya cyangwa Bikira Mariya yiberaga iwawe i Nazareti ha Galileya, aho yari yaramaze kurambagizwa ndetse n'irembo ryarafashwe nabo kwa Yosefu. Iki gihe nibwo Marayika Gabriyeli ngo yamubonekeraga amubwira ko azabyara umwana w'Imana nawe aza kubyemera. Nyuma y'amezi make Yosefu nawe ngo yaje kubibwirwa mu nzozi abonekewe, aratungurwa. Gusa Marayika amutegeka gutwara Mariya akamugira umugore, niko kwemera gukora indi mihango yari isigaye y'ubukwe abana na Mariya. Ikizwa nuko Mariya yari mu kigero cy'imyaka iri hagati ya 12 na 14 ubwo Marayika Gabriyeli yamubonekeraga. Impamvu ibi bizwi ni uko icyo gihe umukobwa muri Isiraheli yashakaga umugabo afite imyaka 12, kandi Mariya nawe akaba yari ari kwitegura kujya mu rugo kwa Yosefu dore ko yari yararangije kwambikwa impeta. Ibi bikaba bivuga ko yaba yarabyaye umucunguzi afite imyaka 13 cyangwa se 14 mu gihe yaba yaratinze gushaka. Zondervan Pictorial Encyclopedia ya Bibiliya ivuga ko abahungu n'abakobwa bashakaga bakiri bato, ndetse nyuma haje gushyirwaho imyaka fatizo yo kubaka urugo muri Isiraheli. Iyi ikaba yari 12 ku bakobwa na 13 ku bahungu. Gusa hari n'abashakaga bafite imyaka 9 cyangwa 10, nk'uko bigaragara ku ipaji ya 23 y'igitabo cya James Snell, Everyday Life in the Holy Land. Gushaka ukiri muto wari umuco ku bantu bose ba kera. Abagore ngo bashingirwaga bakiri bato kuko bagombaga gutanga abana bazavamo umuryango mugari, cyane ko icyo gihe wafatwaga nk'imbaraga, aho kugira abana benshi wabaga ari umugisha. Aha kandi abana benshi bitabaga Imana bakiri bato, ndetse abagore benshi bafaga bari kubyara. Nk'uko mu Evangeli ya Matayo, Mariko na Luka babitangaza, Mariya yari akiri isugi ubwo yabonekerwaga na Marayika, ndetse ntiyari yarashatse umugabo na rimwe mbere, bivuze ko nawe yagombaga kuba akiri muri iyo myaka nk'iy'abandi bakobwa bagiye gushaka abagabo 11, 12, cyangwa se 13. Mariya kandi bivuga ko yaba yaraje kugira umuryango mugari, aho byibura ngo yaba yaraje kubyara abandi bana 7. Abana be b'abahungu bari Yesu, Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda, aho ngo yari afite byibura abandi bakobwa 2, nk'uko bigaragara muri Matayo 5:13-55. Hamwe bavuga ko abavandimwe ba Yesu bagavugwa muri Ivanjiri ngo atari abo bavukana, ahubwo ari bene wabo gusa. Aha ariko ngo haba harimo kurenzaho, cyane ko abaturage b'i Nazareti bamubwiye ko abavandimwe bamushaka, ngo bari bazi neza ibyo bavuga kuko bari baturanye kandi bazi itandukaniro hagati y'umuvandimwe na mwene wabo. Ikibazo cy'uko Yesu yaje kugira abavandimwe cyakuriye impaka ndende kubemera abashakashatsi ndetse n'abakristo. Ivanjiri ya Mariko 5:6-3 hamwe no muri Mateo twababwiye mbere bavuga ko Yakobo, Yosefu na Simoni bari abana ba Mariya, bakaba abavandimwe ba Yesu,
hanavugamo bashiki b'umukiza. Mu rwandiko rwa Galatiya igice cya mbere umurongo wa 19 naho bagaruka kuri ibi, aho Pawulo avuga ko mu zindi ntumwa nta wundi yabonye uretse Yakobo mwene nyina w'umwami ndetse na Petero, aha narahira ko ariko byagenze ubwo yasubiraga Yerusalemu. Mu Bakorinto ba mbere b'icyenda umurongo wa 5 naho hagarukamo abavandimwe ba Yesu binavuga ko baje gushaka abagore. Kuba abo bana baba barabyawe na Mariya na Yosefu byaje kwemerwa n'abari bagize itorero ry'abakristo ubwo ryatangizwaga, gusa uko imyaka yagiye ijya mbere batangiye kubihakana. Aha bamwe bavuga ko Yosefu yashatse Mariya asanzwe afite abana batandatu yari yarabyaye mbere n'umugore waje kwitaba Imana, ibi ariko nta kibihamya. Bamwe mu bakuru b'amatorero barimo Benazus baje kuryozwa kuba bemera ko Mariya yaba yarabyaye abandi bana nyuma ya Yesu. Turacyagusobanura kuri Yesu Kristo, isi yabagambwa yazaga gusohoza ibyanditswe ndetse n'ibijyanye n'umuryango we. Tujye kuri Yosefu. Mu gihe umucunguzi yazaga ku isi, abahungu nabo bashingirwaga ku myaka mike ariko atari nk'abakobwa, dore ko babashobaga kugeza ku myaka 16. Imyaka Yosefu ashobora kuba yari afite ubwo yashakanaga na Mariya ntabwo byoroshye kuyimenya, cyane ko ku bahungu bo byanashobora ko bashaka bakoze cyane. Kuri Yosefu nawe amakuru amwagaragaza ko nawe yaba yarashatse Mariya akuze, kuko ikizwi cyo nuko ubwo Yesu yatangiraga kwigisha ku myaka 30 uyu bishoboke ko atarakiri ku isi. Ibahanini bikaba bituruka ko biriya nta hantu na hamwe yongera kumugarukaho. Nk'urugero, ubwo Yesu yerekezaga i Kaparenawumu, mama we n'abavandimwe baje kumureba ariko se nta wari uhari, nk'uko bigaragara muri Yohani bice 2:12. Ikindi kibigaragaza neza ni muri Yohani bice 19:26, aho bavuga ko ubwo Yesu yari ku musaraba yabwiye Yohana kwita kuri mama we ndetse akanabwira mama we kwita kuri Yohana. Ibi ntabwo yari bibivuge mu gihe abizi neza ko Yosefu akiri muzima, gusa kuba Yosefu yaba yarapfuye ubwo Yesu yari afite imyaka 30 atangiye ivugabutumwa ntabwo bisobanura ko yaba yarashatse akuze, kuko icyo gihe washoboraga no kwicwa n'indwara ndetse n'impanuka, aho benshi banapfaga bakiri bato. Ahantu hanyuma bibiri ivuga Yosefu akiri muzima nubwo yajyanaga n'umuryango we kwizihiza Pasika i Yerusalemu, aho Yesu yari afite imyaka 12 gusa, aho yaje no kwisigarayo batabizi. Aha naho ngo herekana ko kuba Yosefu na Mariya batarigeze bamenya ko umwana wabo yasigaye i Yerusalemu byerekana ko bari bafite abandi bana bato kuri bo kwitaho, kuko bitari bwumvikane ukuntu bajyana nawe wenyine, maze bagataha bamusize. Ivanjiri ya Matayo ivuga Yosefu nk'intungane nk'uko bigaragara mu gice cya mbere umurongo wa 19. Uyu rero amaze kwambika impeta Mariya yitegura kumushaka, aho icyo gihe byafatwaga nk'uko ari umugore mu buryo bwemewe n'amategeko, nubwo yagombaga gutegereza undi mwaka ngo amuzane mu rugo. Ndetse muri icyo gihe cyo gutegereza, imibonano mpuzabitsina ikaba itari yemewe nk'uko bigaragara mu gitabo cyo gutegeka kwa 2:22:23. Ubwo Yesu yabambwaga ku musaraba nta wundi muntu wo ku muryango we wari uhari uretse mama we Mariya, aho yari kumwe na mwene nyina Salome ndetse na mwishywa we Yohana ndetse na Mariya Magdalena. Ibi bivuze ko hari abagore batatu hafi y'aho Yesu yabambiwe. Kutagaragara kw'abavandimwe ubwo yabambwaga ngo hari binafite inkomoko y'uko n'ubusanzwe batamwizeraga kuva kera, nk'uko bigaragara muri Yohani bice 2:9. Muri make ngibyo byaranze se ubwo Yesu yari ayirimo ndetse n'ibijyanye n'umuryango we twakugezagaho uyu munsi, turizera ko wasobanukiwe birenze iby'uyu mukiza. Uramutse ufite igitekerezo, icyifuzo cyangwa se ikibazo, watwandikira kuri email jadukuze@gmail.com. Nje nari Jado Dukuze.